Fresh sana papa. Iwacu muzika festival a kobese byanda. Eh hano ni murugo. Murugo. Eh. Public yabyakiriye gute? Public nkuko bisanzwe abanyamusanze bishimira abahanzi cyane. Eh wenda nuko twatangiye bitarashyuha cyane ubu ni wa amaze kugera muri mode ariko byari neza. Yeah. Ubonye afana bakwishimiye. Eh afana bishimye nta kibazo. Yo hanyuma Meilo. Urumwe mu baraperi navuga beza. Yes. Ariko ntabwo ushininga ngo ushininge koko eh kubera iki bona biterwa n'iki nsaza nanjye nago mbizi ariko bawa ngira ngo nafashe umwanya wo guhaguruka mbere wenda nakoraga cyane nibandi naha ariko kuri ubu nagerageje kubyagura kugira ngo bitangire bifate umurongo kwiyegereza itangazamakuru kugira ngo ibintu byanjye babimenyekanishe guhura nabo hari igihe umunyamakuru yazaga inaha ugasanga yakunze ibihangano byawe ariko akabitegereza Kigali akabibura so rero nafashe gahunda yo kubegera noneho ngatangira kubazana ibihangano tugahura nibi byina cyane ubona imbogamizi wagize ahanini ari iyi bwari ubumenyi buke bw'ibintu cyangwa uburyo bwo kwiyegereza abantu cyane niyo hajemo ikibazo sinzi ukuntu nabigusobanura ariko man niba ari giye wabona ari giye kitari cyakageze tu ufite management oh yeah nkorera muri top 5 side nakoreraga nkorera wakoreraga ukorera impamvu mbivuze gutyo nuko wenda indirimbo nyinshi zije nyuma muri iyi minsi zose zije ari out of top 5 side ariko ntago ari ukuvuga ko wenda nagikorera studio yayo nicyo nashatse kuvuga ko muri iyi minsi nyine indirimbo ziri gusohokera mu yandi mastudio atari top 5 side ariko ntago bivuga ko atari abantu banjye tu nibo bakikumanaginga cyangwa ntago uko twari tubanye mbere bamanaginga n'ubu niko bimeze yeah urigenga ariko muracyakorana bya hafi uko twabanaga niko tukibana musaza nyuma ya mureka agende abafana bitegura iki ni ibikorwa byinshi cyane indirimbo nshyashya zirahari nyinshi nateguye ariko ntago ntegereje ko byibura mureka agende igira urwego ifata bigatuma noneho mpazamukira nanjye ngakora n'ibindi bizima ya ariko indirimbo zo zirahari ni nyinshi nuko narafata umwanya wo kubisohora ni indirimbo nyinshi bitaramo n'abatarambonaga i Kigali bagiye gutangira kumbona ibyamamare TV namwe muzambona dore muratangiye nibwo bwa mbere nakora interview ku byamamare TV hari si ubwa mbere ra ni ubwa mbere urumva ubwo rurumva n'izindi nshuro nyinshi cyane zigiye kuza ariko ngo waba usigaye ufite team iri kugufasha mu kwimenyekanisha Kigali nta team mfite ihari ifatika mvuga ngo team iri hamwe ariko mfite abantu bakunda ibihangano byanjye bumva bafite ishyaka ryo kugira ngo babikure hamwe babigeze ahandi ntabwo ari uvuga ngo ni team wenda imana nima ubushobozi bwo kuba nabahuriza hamwe cyangwa bo bakangira iyo nama tureka duhure gutya bizakunda ariko ntabwo ubu ndavuga ngo mfite team so mfite abantu bankunda bakunda ibihangano byanjye bashaka no kumfasha bababajwe nuko hari icyo ntarageraho kandi babona nkwiye kukigeraho
bo nibo bandi hafi bari kumfasha ariko ntago biraba team. Yeah. Yo hanyuma Mailo urumwe mu bahanzi ni wowe wabimburiye abandi muri shige muri festival. Yeah. Bivuze iki kuri wowe kuba waratoranyijwe kuza kuririmba mu gitaramo gikomeye nk'iki gihe? Ni ikintu cy'agaciro, iyi ni event nini cyane ngira ngo izazenguruka igihugu cyose na kandi abantu bayikurikiye ni benshi ngira ngo mu gihe nk'iki ngiki abantu bose bahaga bareba guma guma ariko ubu ngubu bari kureba event. Ntekereza ko umuntu wese ukurikiye event yamenye Mailo n'uwabashije kugera hano yabonye ibikorwa bye. Ntekereza ko iki ari ikintu cy'ingenzi mu buzima bwanjye nungutse kandi ntekereza ko nkwiye gukomeza sincika intege nkanabyongera bikagera ku rundi rwego. So kuba naturanyijwe hano ni uko mbishoboye barebye neza basanga ninjye ubikwiye. Nta kindi kintu cyabayemo, nta kimenyane, nta ruswa, ntihagire n'ubitekereza gutyo. Nuko mbikwiriye ndanabimerita rwose nk'uko mpagaze hano umusaza nawe wabibonye banarise niba atari ibanga se amamiliyoni arimo hariya banangaye umusaza mani reba ukuntu ibintu biteguye ureba amafaranga byonyine aha duhagaze ahari ubwo rero urumva ntabwo byoroshye ntago mu by'ukuri nakubwira ngo ntago nabivuga tu ntago nabikubwira ngo naya cyangwa naya ariko ikiriho nuko nyine ahari tu hano wabonye opportunity zo guhura n'abanzi bakomeye ku rubyiniro harimo ba Masamba harimo na ba Jules Sentore n'abandi wowe ni iyi opportunity ugiye kubibyaza bo twabonanye benshi twahoranye ahantu twari turi kuri hoteli. Ntekereza ko wenda bamwe twari dusanzwe tuziranye ariko ntabwo twabonaga umwanya wo kuganira bihagije twacirinze turaganira dufatana amanimero bamwe nsanga barananzi bakunda ibihangano byanjye bo n'amakolabos Imana imfashije mu itegure kolabo remix yanuranye nabo ariko ndashaka hari umuntu uzaba ufeaturinzemo tu nawe wari uri hano tu ntabwo mubabwiye ariko muzamumenya asuze. Hanyuma hari ibintu bivugwa ko abahanzi bagezeyo cyangwa bakuru batajya birekura cyangwa batajya bemerera abahanzi bakizamuka kuba bamwakorana ukamushaka ukamubura bakabiyemeraho ibyo bintu uhora bivuga iki hari uwo waba warashatse bikakugenda? Narabashatse ariko ntumbaze abaribo narabashatse bamwe barambwira ngo mbanze mbe umustari ngo nibwo tuzakorana bo ntekereza rero umuntu yabaye umustari icyo waba uri kumufasha njye icyo mbashaka ni ubufasha men uwo ari we wese n'uri kundeba men umuziki nyarwanda uracyari hasi ukeneye kuzamuka sibyo kandi ibyo byose bigomba kuba mu bufatanye bw'abahanzi n'urukundo. So niba uzi ko Mailo hari muziranye uzi ko afite impano ampulisi njye mfite n'abantu bahari benshi cyane Musanze bankunda ntekereza ko ni ikintu cyiza ntabwo byagusebya gukorana n'umuhanzi uzi neza ibyo arimo. Ikindi cya kabiri ni ishema kuri wowe kuba wazamuye umuntu akava ku rwego rumwe akagera ku rundi uranabyubahirwa ntabwo rero ari ngombwa kutegereza ko hari ikindi kintu cyatari ko bigorana ubona abanza kuguhiga akakubura wowe mufashe niba gusanze akeneye ubufasha sinkubwiye ngo fasha bose ariko wagakwiye gufata byiwe n'initiative ukavuga ati nko mu mwaka umwe cyangwa ibiri hari abahanzi babiri ngomba gufasha kandi ngomba kubafasha ntabwo tugusabye amafaranga ngo dushyire muri mu muziki wacu twe tugusabye ijwi ryawe kolabo bira ibyo ni ubikora uzawufashije umuziki muri rusange. So si ngombwa rero ko babigira ibintu bya danje njye nagerageje gushaka babiri ntibyakunda umwe yambwiza ukuri ati ntabwo byoroshye banza ukure undi arambwira ati undi we yagiye anywepa tungeraho ndarambirwa abaraperi cyangwa harimo umuraperi harimo n'umuraperi tu wankurijeho ubu ufite igitekerezo ko kera nuba warakuze nk'uko yabigusabye wazongera ukamwegera bo hari igihe nshobora gukora indirimbo wenda nkumva birakwiye ariko ntabwo nagenda mvuga ngo agiye kumfasha icyo gihe nzagenda numva ko indirimbo ngiye gukora yayigwamo neza ariko icyo gihe nta bufasha bwe nzaba ngikeneye nonese umuntu niwe ubufasha bwe ari ukugira ngo akuzamure akabyanga kukuzamura icyo gihe nyine ntabwo uba ukeneye kakuzamura iyo wabaye umusitari nawe icyo wenda navuga kimwe ni uko
wenda mfite igihangano nkumva ari bukibane neza twakorana tu nka as a friend to bisanzwe yeah nyuma singo wa performance na Sherahari nago hari ari kubirebera kuri nuzi ari kubirebera ku kuma TVs ku aba kuma social media niki aje yitwa ni oya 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 yitwa Maylin Maylin yeah wa hari ni ugirishe mubwira oh yeah ndamukunda tu harabizi yeah Maylo no ugirira ubutumwa sasa ugenera abakunzi ba Maylo abakunzi ba hip hop n'abakunzi b'umuziki kinyarwanda muri rusange nibakomeze badushyigikire ntago tuzabatererana ni tuzanabatenguha ikindi be kumva ko muziki uri muri Kigali gusa mwanya barebe barenza amaso barebe nahandi even n'abantu bose bafite icyo bamaze muri industry bose barenza amaso ba ahantu hamwe batera hani nkuko event yaje nini gutya bakavuga ko bagomba kuza bagakenera umuhanzi hano ni kigaragaza ko urugendo rwatangiye ubundi zarazaga umuntu akaba yazaga gukora na konsere hano nini ariko ntayigera proposa n'umuhanzi ikigero batangiye kubona ko duhari so niba duhari rero niba bamaze kubibona ko duhari ni ikintu cy'agaciro kandi natwe tugomba ko byaza umusaruro ese Maylo abahanzi bo ntago mwabigiramo urwo ruhare rwo kugenda mukegera abo bayobozi cyangwa abo baterankunga mukamwabagezaho ibitekerezo byanyu kugira ngo basupportinge mumva ko mugomba gutegereza gusaba akaba ari bo babatekereza oh bon nicyo nakubwiraga dutangira ngiye mfite gahunda yo kwegera abantu byakunze kuba ikibazo cyane ariko ubu ngubu biri muri gahunda nihaye muri uyu mwaka kandi nzi neza ko biri mu byo ngomba guheraho tu Murakoze cyane. Murakoze namwe ibyamamare TV. Ewana salute kuri CEO Stony. Ewana Imani bahu mugisha cyane mukunda banje. Nadufasha. Nge nivuga ko interview ya mbere ikinyamakuru cya mbere cyanyanditseho ni ibyamamare. Oya ni visha.biz. Jiwarutse ibyamamare nawe. Yeah. Ubwo rero urumva ko n'abantu mwamfashije mu rugendo rwanjye mbashimira n'isaha nzahora nabashimira mani wa umugisha DJ Yes, we are forever.
nibankoraho sinzimuka nubwo mpanganye nabo babuteza imbere nabuze muheruka byarategerejwe na mesiya kumeruka muri dawe Yeah.